Tuzie wokovu wako kwa jina lake, kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana umuokoa Masihi wake, atamjibu toka mbinguni zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa mafarasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umuokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Hatusome havuga ngo Witeka akumvire ku munsi w'amakuba no kuryago. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushire hejuru, ikoherereze gutabarwa kuva ahera ku rusengero, iguhe imbaraga ziva Siyoni, yibuke amaturo yawe yose, yemere igitambo cyawe cyokeje, iguhe icyo umutima wawe ushaka, isohoze inama zawe zose. Tuzaririmbisha impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. None menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize. Azamusubiza arimo ijuru ryegera, azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. Bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, ariko twebwe tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Barunamye baragwa, ariko twebweho turahagurutse. Haleluya. Mwabandumwe njewe ndi gusomera ibintu by'ibi, numvaga nikomereye pe kabisa. Tukandake baso mfite uko byagenda kose, iyo maze gusoma rega byaturiraho n'umuryango wanjye, ndavuga ati Mana shimwa. Rero nk'abakristu ba Sinayi namagana amasezerano rwa mugomba kuyaturiraho. Niba ufite umwana urumubyeyi ukaba utazi gusoma, uje ugira abana bawe, bana muze twisomere ka Bibiliya. Hari n'ibintu byiza wenda bagusomere ushaje ku mutima wawe utuje mu by'ukuri. Rero Imana igufashe, ntabwo turi kwakiringira abafite amafarashi n'ibiki byose n'ingwaro, ahubwo turingira Uwiteka. Mbesi hano muri Amerika muzi ko buri muntu wese afite ingwaro mu nzu, abayifite, abo duturanye nabo bazifite, zika ngo zirabarinda. Ariko si mugabo n'umugore bashwanye mu nzu kuzinguca mu ndirimbo ya ngwa ni kwica, cyangwa si umwana akakurasa ngo uri umubyeyi, cyangwa ukarasa umwana wawe, ibaze ibyo kandi ngo birabarinze. Ariko twenge abadivanze umunsi wa karindwi, ntabwo turingira ibyo by'indwara by'isi, ahubwo dufite Imana yacu urusenga, tukwereka agahinda n'imibabaro yacu ikadutabara. Muri aya masaha rero nicyo mbasabira ngo dukomeze kuringira Imana. Imana atabaye Hana ikamuhereza umwana nkuko turi kubyiga, ikareba agahinda kose ko afite ikakamutura. Mu by'ukuri natwe buri muntu wese ufite ikibazo mu mutima, ndamwifuriza Imana izagutabare mu gihe uyakuye, mu gihe cy'amakuba izakunda kugira agahinda kakurenze, ahubwo izagutabare utange ishimwe. Nibyo mbasabira mu izina rya Yesu, amen. Zumbi te
Kita harus
Because it's the name of Jesus. Amen.